Dukomeze dusoma ngo ntukarahire. Kandi mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukarahire ibinyoma, ahubwo uzakorere Umwami Imana ibyo wayirahiye. Imana yo nimba warayirahiye ikintu uzagikore. Umuhigo mbese icyo wahigiye Imana gukora uzagikore. Ariko njyeweho ndababwira kutarahira rwose, naho ryaba ijuru kuko ari ryo ntebe y'Imana, cyangwa isi kuko ariyo birenge byayo, cyangwa i Yerusalemu kuko ari irembo ry'umwami ukomeye. Kandi ntuzarahire umutwe wawe kuko utabasha kweza agasatsi kamwe cyangwa ngo ukirabuze, ahubwo ijambo ryawe ribe ye, ye, oya, oya, ibirenze ibyo bituruka ku mubi. Ntukarahire. Umuntu nakubwira ikintu, wakoze iki? Ye. Wakoze iki? Oya. Ibindi byo bindi byose biba bituruka ku mubi. Uwiteka Imana aduhane umugisha. Ntukarahire. Kandi mwumvishe ko abakera babwiwe ngo ntukarahire ibinyoma, ahubwo uzakorere Umwami Imana ibyo wayirahiye. Ibyo warahiye Imana byo wicaye uri wenyine wiherereye, ukayibwira ati Mana nunkorera iki nanjye nzakora iki, Mana nunkorera iki nanjye nzakora iki. Ibyo ngibyo byo ngo uzakorere Umwami Imana ibyo wayirahiye. Ariko njyeweho, ubwo ni Yesu utubwira, ndababwira kutarahira rwose, naho ryaba ijuru kuko ari ryo ntebe y'Imana. Ijuru si iryacu, ni intebe y'Imana. Ukaba wavuga ngo ndakabura ijuru cyangwa ni urugero, simbizi. Ntuza ngo ariko njyeweho ndababwira kutarahira rwose naho ryaba ijuru kuko ari ryo ntebe y'Imana. Ijuru ni intebe y'Imana, cyangwa isi kuko ariyo ntebe y'ibirenge by'Imana. Isi nayo ikaba ari intebe y'ibirenge by'Imana, cyangwa i Yerusalemu kuko ari ururembo rw'umwami ukomeye. I Yerusalemu ni ururembo rw'umwami ukomeye. Rwose ngo ijambo, ahubwo ijambo ryanyu ribe ye, ye, oya, oya, ibirenze ibyo bituruka ku mubi. Uwiteka Imana adusobanurire, nanjye kandi ntasige ansobanurire. Murakoze, umunsi mwiza.